twibutse ineza yawe mwami biraturenga. Niyo mpamvu mu kanya twarimo tugushima tuguhimbaza twitera hejuru dusingiza izina ryawe kubera imirimo n'ibitangaza wakoze. Kandi n'uyu munsi dufite kwizera mwami nyiringabo yuko ugiye kongera gukora ibindi birenzeho, yuko ugiye gukora ibindi bidasanzwe kunyura mu mukozi wawe mwami. Dufite amatsiko kuko waduteguriye ibikomeye kunyura mu mukozi wawe. Izina ryawe data nirihabwe icyubahiro. Turagushimye turaguhimbaje nyaguhora ku ngoma Imana. Umukozi wasanzwe umukoresha turabizi kandi tujye tubibona, turabahamya bo kubihamya. N'uyu mugore abanyaguhora ku ngoma wongera umanure za mbaraga zidasanzwe, tujye tumubonaho ya mavuta adasanzwe, tujye tumubonaho yongera guhanura imitima iri hano, yongera guhanura ubwoko buri hano, abanje bananiwe bongera gukomezwa, imbaraga z'Imana zimanuke, umwuka w'Imana agende, imirindi yawe tuyumve mu izina rya Yesu Kristo. Yo mwami ugiye gukora ibikomeye, turagushimye tuguhaye icyubahiro. Uratunejeje umugoroba, mukozi wawe wongere kumusiga rwose, maze nahanure nk'uko wabigambiriye, kandi turabyizeye. Icyubahiro nigikomeze kuba icyawe, tugukomeye amashyi tugukora bwatsi mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Yesu nashimwe cyane. Mwicare mu gubwe neza, Imana ibahe umugisha. Baririmbye bakiri hano ndagira ngo mbitizeho gatoya, sibyo? Wabahamagaye abashobozi. Haleluya, haleluya. Uyu mugoroba ni umugoroba wo gutabaza, ni umugoroba w'impuruza. Yesu nashimwe cyane. Kandi iteka ryose iyo hari impuruza, iyo hari ugutabara, hari ibigaragaza ko bigomba gutabara, hari standby kugira ngo bitabare. Aba ari umuriro, kizimyamoto biri hafi aho. Yesu nashimwe cyane. Yesu nashimwe. Niba ari intambara, intwaro zikomeye n'izoroheje zose zikurwa mu bubiko. Ndagutangariza ko rero uyu munsi Yesu nashimwe cyane. Uyu mugoroba Uwiteka ari tayari, ukigambirira kuzaha, ijuru ryabimenye, ryabibonye, riri tayari, ryasetinze intwaro zose. Nimuvuge ngo amina cyane. Ijuru ryasetinze intwaro zose. Nta nuri bwihisha mu butaka, ndavuga umudayimoni. Nta nuri bwiyoberanye mu bicu. Mu kirere ni umukozi w'umuhanga, avuga ngo amina cyane. Nta nubwo ari bwigira umwuka ngo yiyoberanye. Mu buryo bw'umwuka imbaraga zigikorwaho uyu munsi zirafatika. Ayibambe. Haleluya! Yesu nashimwe cyane. Ikindi intambara y'Uwiteka Imana ntago imeze nk'iy'abantu. Uburyo igiye kurwana bigiye gucanga na Satani. Mu binyembaraga bibaho isi yose itinya n'abayibamo n'ibibibamo, ni imbaraga z'uburyo bubiri, ni imbaraga z'umwijima n'imbaraga z'umucyo. Imbaraga z'Imana ni za Satani, na Satani arakomeye, ntuza kumukinisha. Niyo mpamvu rero Uwiteka witeguye kurwana intambara. Wowe witaze gusa wizere waguhamagaye, agiye kurwana intambara iteye ubwoba. Haleluya. Kandi buryo uhuruza, utabaraza, uhamagara ngo natabarwe, suka bafite imbaraga zihagije. Abasaba umusada, bwira mugenzi Uwiteka guha umusada uyu mugoroba. Abarimbye namwe mubwirane, Uwiteka azana umusada ku buzima bwacu. Haleluya, haleluya. Hari ikintu kigomba gukoreka mu isi y'umwuka. Hari ibintu byabuze bigomba kuboneka. Mugahagarara hangaha mushininga murabagirana, mudafite umunkanyari ku maso, mutamukorera mugono. Iyo Mana yamigira neza, iyo Mana yamigira neza, iyo Mana yamigira neza we, iyo Mana yamigira neza, umugoroba iragira neza we, iyo Mana yamigira neza, tuyishimire yamigira neza we, iyo Mana yamigira neza, irashoboye yamigira neza we, iyo Mana yamigira neza, Mana yacu we, gira neza, iratabara we, izikuru
Rwanda. Iyo Mana we irashoboye, irabibona, irabyumva we. Iyo Mana we, iyo Mana yamigira neza we. Iyo Mana yamigira neza, irabibona, yamigira neza we. Iyo Mana yamigira neza, iyo Mana tuyikunde, tuyizerewe, tuyegamire, umugabo ukomeye, itangiriro, aba n'iherezo, aravuga, irakuvuguruza, arakora uko ashaka we. Uyu munsi we, y'umugoroba, yitwa Imana, yitwa ndiho, yitwa arashoboye. Iyo Mana we, iyo Mana we, iyo Mana, iyo Mana yamigira neza, iyo Mana yamigira neza. Umva kandi, umva ikindi, umva ikindi. Ubu rero ugiye kuba briefing, ubu tugiye kurwana urugamba. Ariko itangazo rya mbere ryangezeho nuko intsinzi yamaze kumvikana mu maso y'Imana. Umva, nta fanta ikonje ngusabye, ndagutangariza ko intsinzi yamaze kuboneka mu isi y'umwuka. Kandi utangire uyivive kugira ngo ushire ubwoba w'icyari kiguhanamiye, ikiboneka n'ikitaboneka. Reka mbabwire akantu, ngo Dawidi agiye gusura bakuru be, ngageze asanga Goliyati yahagaze arimo arivovota, aratuka Imana y'Abisiraheli, ngagituka mu mazina y'Imana, mu mana ze zo zari na nyinshi. Ntagira akagabo gahaguruka kiyemeje kaze gahangane nanjye, mwabusama ngo bose n'umwami mu mwobo. Ariko ngo hacomoka Dawidi, muvuge ngo Dawidi mu izina rya Yesu. Araza asanga igikuba cyacitse mu Bisiraheli. Haleluya, haleluya. Niba hari n'igikuba cyacitse iwawe, ndagutangariza ko intsinzi igiye kuboneka. Iminsi ishize uri mu mwobo, mu kanya gato urabahagurutse bahagaze wemye. Intsinzi ugiye kuyitahana iwanyu, ugiye gutahana intsinzi mu muryango. Haleluya. Arangije hageze ngo ashira ingemu yari yagemuriye bakuru aho ngaho. Ngarabanza arumviriza, arabanza yumva ikiri kuvuga ni igiki, yumva igifite ijambo ni iki. Ngasanga Goliyati niwe wihariye ijambo. Mu ruhande rw'ababo yafashe ijambo, mu ruhande rw'Abisiraheli ntawe ukopfora. Ngo Goliyati yafashe ijambo, ngo yumva amagambo arimo avuga, ngo yumva yakoze ikosa. Haleluya. Iyo yivuga imbaraga ze, uburebure n'ubugari n'ubunini, ariko ntatuka Imana y'Abisiraheli. Reka nkubwire, ikintu cyasuzuguje Imana yawe, Imana igiye kugisuzugura. Haleluya. Ngo arangije aramwitegereza, ngo amenye icyo ari cyo, amenye ko ari umupagani utarakebwe, amuhwanya n'idubu n'umugunzi w'intare yarwanye nawe. Arangije ngo arabaza ngo ariko ubundi, haleluya, ntiyababaza ngo mwatinyishijwe n'iki, cyangwa se umupagani arabatera ubwoba kubera iki. Yahise abaza ngo ubundi uzica uyu mugabo azahembwa iki. Muvuge ngo yinjiye mu bihembo. Goliyati ataravaho mu mutwe. Muri aya masengesho, muvuge ngo amina cyane. Muri aya masengesho, muri aya masengesho y'impuruza, ndagira ngo amaso yawe ahweze. Vuga ngo amina cyane. Nturebe iminsi umaze wunamye, ntutekereze cyane igihe birangije bikurangiza, kandi ahubwo tekereza ku ntsinzi n'ibyiza by'intsinzi, ibihembo by'uwanesheje, ibihembo by'uwashubijwe. Uwasenze agasubizwa. Ubundi uzica uyu Mufilisiti utarakebwe, wahangaye Imana y'Abisirayeli akayituka, umwica arahembwa iki? Igihembo giteganyijwe ni iki? Yesu nashimwe cyane. Icyo ashaka kuvuga aha ngaha, Dawidi we yari yamaze kubona umurambo wa Goliyati.
ndagira ngo winjire mu mavuta ya Dawidi. Injira mu mavuta ya Dawidi. Ibyari biguteye ubwoba ubona imirambo yabyo. Intsinzi iraboneka. Uwo duhuruza n'umugabo w'intwari. Turaje tumuvugeho gatoya. Haleluya, haleluya. Urashoboye mwami Yesu ndabizi. Urashoboye kandi ntakikunanira yemwe. Urashoboye mwami Yesu ndabizi. Urashoboye. Urashoboye kandi ntakikunanira. Urashoboye mwami Yesu ndabizi. Urashoboye kandi ntakikunanira yemwe. Urashoboye mwami Yesu ndabizi. Urashoboye. Urashoboye kandi ntakikunanira. Bakibaza iryo jambo. Akibaza ijambo ngo ninde ngo uzica uyu Mufilisitiya azahembwa iki? Haleluya. Haleluya. Amen. Abuneri umugaba mukuru w'ingabo niwe wamwegera aramubwira ngo byaravuzwe yuko uzica uyu Mufilisitiya. Umwami ubwe azamuha iki? Azamuha umukobwa w'umukwe w'umwami. Haleluya. Bivuga ngo intsinzi igiye kuboneka aha. Igiye gukura umuntu ahantu mu ishyamba mu icukiro imuzamure mushyire ku ntebe y'ubwami. Icyo tugiye kubona hano, ayayayaya, haleluya. Ikintu kigiye kuboneka kubw'ubutabazi bugiye kuboneka. Burakura umutindi ku cyavu bumwishazanye n'ibikomangoma. Ugiye kuzamuka amavuta no mu ntera. Amagambo ndimo nkubwira ni amagambo y'umwuka anjeho. Ndimo nagutegura kugira ngo twinjirane neza mu rugamba. Haleluya. Wambaye amavuta ya Dawidi. Ya niya. Iyi Mana dusenga irabikora. Ayiye ishoboye irabiterura. Kandi Yesu Imana yacu ibikandagire. Iyo Mana dusenga uyu mugoroba arishoboye irabikora irabiteza cyane irabizi cyane irabibona. Iyo Mana dusenga Imana we ndayizi we narayibonye we Imana niya iyo Mana niya. Mujyane Imana ibahumuje mujye mu mavuta ya Dawidi muyicaremo muyahagararemo. Haleluya. Imana ishimwe. Reverend mfashe yambara amadarubindi hariya ubundi agahu gahure n'umunyutsi. Bwana Yesu asifiwe. Kandi ndibuze guha umuntu wese umwanya wo kugira ngo agire icyo avuga. Bararirimbye ngo umubwire ngo naho wamwongorera arakumva. Vuga ngo amina cyane. Kandi umubwire ibiruhije umutima wawe ndetse n'ibisa nk'ibanga ryawe. Ibyo byose ubikingurire Uwiteka umwami nyiribihe. Muvuge ngo arabishoboye kandi abikora uyu mugoroba. Duhagaze mu ijambo riri muri Yeremiya 33 umurongo wa 2 n'uwa 3. Igitabo cy'umuhanuzi Yeremiya 33 umurongo wa 2 n'uwa 3. Haranditswe ngo uko niko Uwiteka avuga. Uko niko Uwiteka avuga. Ari ugira icyo akora. Ari ugira icyo akora. Ari ukirema. Ari nawe ukirema. Akagikomeza. Umva magambo, umva. Dutangirane n'imvugo y'Imana. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Dutangiranye n'ikivugo cy'Uwiteka Imana. Uko niko Uwiteka avuga. Uko niko Uwiteka avuze. Ari ugira icyo akora. Ni ugira icyo akora. Ari ukirema. Arakirema n'ikitari hakakirema. Akagikomeza. Yarangiza akagikomeza nk'igihuhwe n'umuyaga. Abarozi ntibabasha kukibona. N'abagome bakugende runono. Ntabwo bagiye kubona ikintu Imana igiye kukuremera nona. Uwiteka niryo zina rye. Uwiteka niryo zina rye. Aravuga ngo. Aravuze ngo rero. Ntabaza ndagutabara.
aguhaye uburenganzira ngo uvuge uko ushaka, utabaze, uvuge ijwi rirenga cyangwa iricecetse, nushaka unihire mu mutima, abasha kumenya n'ibivugirwa mu mitima yacu. Vuga ngo amina cyane. Amina. Ntabaza nanjye niteguye kugutabara. Bivuga ngo intsinzi yabonetse. Uratabaza kandi utabarwe, urasaba kandi urahabwa. Vuga ngo amina cyane. Amen. N'Uwiteka umwami nyir'ibihe uguhaye go ahead, atanze uburenganzira. Ntugire ubwoba. Komeza revera. Nkwereke ibikomeye Hari ikintu ngiye kukwereka kandi ntago cyoroshye. biruhije utamenya. Iri jambo ni rinini, ndarivuga sinzi kundi buze kurivuga, narihumekeye mu bundi buryo buteye ubwoba. Yesu nashimwe cyane. Reka tubanze tuvuge kuri ayo magambo, turakomeza n'ayandi hepfo. Uwiteka umwami nyir'ibihe ugira icyo akora akakirema akanagikomeza. Niwe ukubwiye ngo nonaha muri iri sengesho dufite, tabaza, nawe yiteguye kugutabara. Bivuga ngo izere intsinzi, ntiwongere gushidikanya, ntiwongere kugira ubwoba. Haleluya. Ariko reka ndababaza, utashye ushonje, utazi ko mu rugo hari n'umuntu uriyo, wagera ugasanga barahari kandi wareba mu gikoni ukabona inkono iri ku ziko, wizera kurya? Wizera gushira inzara? Ndumva umwuka ambwira ngo izera ubutabazi bwihuse ku buzima bwawe. Aravuze ngo uyu ubabwira ngo ngaho ni mumuhamagare, yiteguye kumva ijwi ritoya n'irinini, yiteguye gutabara atishingikirije kuzwi na benshi cyangwa bakeya, kumaze iminsi mu rusengero cyangwa se uje uyu munsi wa none gusa. Ahubwo avuga ngo uyu mugoroba atanze feve ngo buri muntu wese natake kuko agiye gutabarwa. Ukubwiye iryo jambo niwe ugira icyo akora. Si amafaranga, si imiryango, si ubuto bwawe, si imbaraga z'amashuri ufite, si n'igihugu wicayemo, ahubwo uyu ukubwiye acya aravuze ngo niyo ugira icyo ndema. Bivuga ngo Imana ishobora kuguhereza ikintu nonaha kitigeze gihabwa undi. Ni Imana ikirema. Haguruka utere haleluya. Ishobora kukuremera ikintu nonaha itigeze iremera undi. Uti si ibyo birashoboka? Imbere y'Abisiraheli se ikata inyanja itukura byongeye kubaho? Byarigeze kubaho se ngo bavuge ngo tugeze aha ngaha ngo ishobora kutugenzereza nk'aba bandi? Haleluya. Ariko nonaha uyu mugoroba Imana irema, ikakirema, ikagikora. Muvuge ikagikora. Uyu mugoroba Imana itureme, idukorera umuti. Uyu mugoroba Imana igiye gukiza indwara zitigeze zivurwa n'urusaku gusa cyangwa n'ijwi, zavuwe n'inshinge n'ibinini n'amakine n'iki. Itegeko gusa, kuko yavuze ngo niwe ugira icyarema akagikomeza. Haleluya. Komera Imana amashyi mu izina rya Yesu. Aravuze ngo ntabaza nanjye ndagutabara nkwereke. Uvuge ngo umwami agiye kutwereka habera hatari. Uvuge ngo umwami agiye kutwereka, agiye no kukwereka indi nzira agiye gucamo itigeze imenyekana. Haleluya. Haleluya. Hari indi nzira iremwe ku bwawe. Bashumba, Bibiliya itubwira ngo inzira z'Uwiteka zirenga hejuru y'igihumbi. Hari ibihumbi bingahe? Hariyo 3, hariyo 7, hariyo ibihumbi 10, ibihumbi 120, ibihumbi 600. Haleluya. Imana ishatse yarema inzira igenewe buri muntu hano, buri muntu akagira inzira ye, kuko turi hano tutarenze igihumbi niba ntibeshye. Nubwo twakirenga inzira zayo zirenze igihumbi. Yavuze rero ngo ngiye kubereka. Haleluya. Ngiye kubereka imbaraga yanjye ica ahantu umuntu atigeze amenya.
imana yacu ifite umwihariko. Vuga ngo amina cyane. Haleluya. Itegure kubyina intsinzi, kuko intsinzi y'Uwiteka yayipurukamye kare kare kare, yayitangaje kare kare. Muvuge ngo kare. Uwiteka ari ugira icyo akora, ari ukirema akagikomeza. Uwiteka niryo zina rye. Uwiteka bivuga ngo Eternel, ni Imana y'ibihe byose, ibyahise, ibiriho n'ibizaza. Muvuge ngo umwami nyiribihe. Uwiteka bisobanura nyiribihe byose, uhera mu itangira iyo byatangiriye tutazi, kugera mu iherezo tutazi aho bizarangirira. Bwana Yesu asifiwe sana. Imana igiye gukora mu isanzure ryayo, ikuzanira igisubizo cy'ikibazo cyawe. Haleluya. Haleluya. Reka mbabwire akantu kamwe. Abahanga bari abantu b'abastronaute bajya bamenya iby'ikirere, bakamenya imibumbe iba mu kirere, za Jupiter na za Neptune na za Saturne n'isi turiho. Bajya bavuga ati kuri Jupiter uwo mubumbe turawubona, ariko nta muntu urazana matière yakuye kuri uwo mubumbe. Nta muntu urazana ikintu cy'ikimera yakuye ngo barawubona. Nta muntu urazana ibintu by'ahantu kuri iyo mibumbe ngo abizane avuge ngo bijya ahantu bigaragara. Gusa barawubona ku birometero uriho, kavuga nta buzima, nta oxygene ahangaha, bimeze ukuntu amazi yaho ntibarayapima ngo bavuge ngo amazi. Hari ibyo tutazi tutaramenya, hari n'abantu ibyo abantu bataramenya. Ariko umwuka w'Imana yambwiye ngo agiye kubakorera mu isanzure. Hari ibintu Imana yahishe umwana w'umuntu. Niyo mpamvu ikintu Imana yahishe benshi igiye kugihishura ku buzima bwawe, kubavuye ngo ni ukuri, iyi ni Imana. Ariko iguhera abandi baburiye, iguhera abandi baburiye, iguha akazi abandi babirukana. Yampaye. Ariko iyo mwaje gusaba murayizi, n'Uwiteka ugira icyo nkora nkakirema kandi narangiza nkagikomeza. Ubuzima igiye kuguha ntago ari ubuzima bw'igihwayihwayi, iragukiza kandi bifatike. Iraguha ibifatika biremwe nonaha. Muvuge ngo amina cyane. Waje gusenga Imana imeze gutyo. Mbwira mugenzi ngo wayumvise. Nkubureka nkubwire, tujya twumva intambara zo hirya no hino, ngo abangaba barakomeye, ngo bazatsinda kubera ko bashyigikiwe na Amerika. Amerika yabashyigikiye, ngo bitonde ngo Amerika yabijemo. Umva, Amerika yabijemo. Ariko uvuze uti rwose iyi intambara ya Putin na Zelensky harya, intambara ya Ukraine n'Abarusiya, bashaka bitonde, u Rwanda rwabijemo. Shabaguseka ati se ninde wahagurutse? Ni Rugamba se. Ayibamba ati u Rwanda rwabijemo, rero mwitonde. Buriya Ukraine nishaka ihagarara neza ubwo u Rwanda rwaje. Kubera yuko bazi ko ibihugu bimwe birwana ari bihangange, twebwe data tutaragera ku rugo rwego. Ariko ntibadusuzugure, dushaka kururangiza natwe. Vuga ngo amina cyane. None urwo twarangije rwo ntirwari rukomeye, bari bahari se. Haleluya. Haleluya, haleluya. Bwira mugenzi ngo ntibagusuzugure rero. Ntibagusuzugure kandi ntibakugereranye n'ibindi. Umugabo rero ugushyigikiye, umugabo uri inyuma yawe, ni umugabo witwa Alpha na Omega. Komera Imana amashyi. Yeremiya 32:27. Revera aho ngaho hafi aho. Makumyabiri na karindwi 32. Dore ndi Uwiteka Imana. Aracyakugaragaza ko ari Uwiteka w'ibihe byose, y'ibifite imibiri byose. ikintu cyose gihumeka, ikintu cyose cyaremwe. Mbese hariho ikinanira? Arababajije. Muramusubiza. Hari ikimunanira?
muremera ko nta na kimwe, abemera ko nta na kimwe kimunanira umwami nyir'ibihe nagira gutya, nk'uko umwizeye ityo akubere nk'uko umwizeye. Niryo jambo nabashakagamo gusa, muvuge ngo amina cyane. Aravuga ngo rero ntabaza ndagutabara nkwereke ibikomeye biruhije utamenya. Aya magambo atatu arabanza kwereke, icyo agiye kukwereka arakwereka ibiruhije kandi bikomeye wowe utabasha kumenya umuvuno wabyo cyangwa intsinzi yabyo cyangwa igisubizo cyabyo. Haleluya, haleluya. Ubutabazi bwawe, ubutabazi bw'Uwiteka, gutabaza kwawe, guhamagara kwawe, guhuruza kwawe, agiye kuza kandi we arakwereka ibitendo. Haleluya. Nta kindi ari bukoreho, arakora ku kintu kiruhije, kiruhije umubiri, kiruhije ubugingo, kiruhije ubuzima. Haleluya. Kandi utabasha kumenya intsinzi yacyo, ariko umuhamagaye kugira ngo aza kwereka uburyo agiye kubigenza neza. Muvuge ngo amina cyane. Ntabaza ndagutabara nze mu butabazi bwenje kukwereka ibikomeye. Dore ibi ngibi bari barabirangije, dore ibi bari baragushingiye akarimbi, dore gutya wari kuzapfa gutya, ariko ndaje nkwereke uko ubigenza. Vuga ngo amina cyane. Haleluya, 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 haleluya. Ndimo ndategura umutima wawe hamwe n'umwuka wera kugira ngo akurangire intambara agiye kurwana. Agiye kurwana n'ibikomeye kandi biruhije. Abarwayi za gripe mugende munywa amazi ashyushye, ariko abantu bafite ibintu biremereye kuni hano gutaka ko uyu mugoroba kugiye gukora imirimo ikomeye cyane. Kandi nongere nkubwire, umwuka w'Imana yambwiye ngo mbabwire ngo yamaze gusetinga intwaro zijyanye n'urugamba ruhari. Intwaro zigiye gukora kwa bishop ni intwaro zigiye gukora ku bashumba bandi, buri muntu wese ku giti cye. Vuga ngo no kuri ngewe yazisetinze ikurikije ikigiye guhangana nacyo. Vuga ngo amina cyane. Haleluya, haleluya. Ntuvuge ngo nanjye se nawe nyine, kandi mu isi y'umwuka hari icyaremwe, hari icyashyizweho, hari imbaraga zikirwanya icyo kintu cyaguhanamiye, cyakwicaje, cyagucecekesheje. Icyo kintu kikuriza ku manywa n'ijoro. Muvuge ngo ijoro ryasetinze. Ni urugamba, uyu munsi ni urugamba. Muvuge ngo ni urugamba no kurwana. Yesu nashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Reka mbabwire akantu nkabibutse. Abisiraheli mu rugendo rw'imika Misiri, ngo bageze ku nyanja babonye abanyegiputa babasumbirije babegereye, kandi rwose nta bundi buryo, nta bundi bushobozi bwo kubacika. Ngo barahindukira babwira Mose ngo Mose, by'ukuri ushyize mu nyurabwenge bwawe ukurikije ibyo ubona, urabona utaravomeye mu kiva, urabona utaratubeshye. None se mwegiputa nta mva zabagayo? Iyo ureka tukagwe iyo aho ngo tugwa ahantu muri ubutayu, ubu se ukurikije izi ngabo uko uzireba ukareba nuko turi n'intege nke zacu, hari ubundi butabaza. Muvuge ngo Imana ireba. Vuga ngo Imana ireba. Arangije avuga ngo simfite igisubizo. Haleluya. Simfite igisubizo. Nanjye nkurikije ibyo mbona nta gisubizo mfite nk'umuntu. Nshubije navuga nk'umuntu, kandi nkatura amagambo yo kwiheba bitewe n'ibyo ndeba. Ariko hari Imana yampamagaye, hari Imana yantumye, hari Imana yavuganye nanjye ngo aritaza. Muvuge ngo aritaza. Ndagira ngo uyu mugoroba witaze ikintu cyose cyagusubiza mu mubiri, witaze igitekerezo cyose cyakubwira ngo ntibikunda. Ngo aritaza, aragenda ajya hirya gato nk'umuntu yatera ibuye, ngo arapfukama, ngo agitangira gusenga avuga ngo Uwiteka we. Yavugaga mu ijwi ririra, ribogoza, rihuruza. Ngo akivuga gusa ngo Uwiteka ahita aseruka. Aravuga ngo Mose, niki gitumye untakira? Yampaye
iki ni igikuta, bajya bavuga ngo ni igikuta, ngo amuhaye igikuta. Imana igitanga ibikuta. Haleluya. Bwira mugenzi ngo usenge neza, Uwiteka ataguha igikuta muri iri teraniro. Mose niki gitumye untakira? Bwira Abisirayeli bakomeze bagende. Bageze, banyure heza. Haleluya. Ahatari inzira Imana ihashyira inzira. Ndagutangariza ko ibintu byose ureba ukabona nta nzira, Imana yamaze kurema inzira, yamaze kuyishyiraho, yamaze no kuyikomeza. Tera haleluya. Amen. Haleluya. Avuga ati gira vuba, ihuta ahubwo, mva imbere, iruka. Genda bagure komeza urugendo. Haleluya. Avuga ati yemwe muhumure. Atanga ihumure kuko Uwiteka yatanze humure. Naje ndaguhumurije kuko Uwiteka Imana yatanze humure. Nimutuze mureke imiyaga yago n'imishagararo. None se bigenza bite kutubwira gutyo ngo ntabwo ureba? Umva, aba banyegiputa bateye ubwoba, ntimukomeze kubahanga amaso kuko aba n'abakanya gato. Muvuge ngo amina cyane. Uwiteka ahurujwe no kubarwanirira. Namwe mwihagararire kandi mwicecekere. Urugamba si urwanyu. Iyampamagaye nkaza kubafata hariya nkabageza aha, izabagezayo nikivuze. Itangazo riravuga ngo uko Imana yabivuze niko bizaba, uko yabitegetse niko bizasohora. Ntukangwe n'ibyo ureba iburyo n'ibumoso. Ryajwi ry'Uwiteka Imana yavuganye nawe. Ndavugana n'abantu bafite amasezerano, Mana yanjye we. Abantu bavuganye n'Imana. Haleluya. Ntago ihuruye ije no gusohoza amasezerano, ije kurangiza ibibazo ariko isoza n'amasezerano. Ije kuvuga ibyo yavuze bumva, ndetse inakora n'ibyo batigeze bumva, batigeze bamenya. Ndabyakiriye ngewe mu izina rya Yesu. Vuga ngo ndabyakiriye mu izina rya Yesu. Mana ishimwe. Wajya kugenda bakabona ugenda, ariko ntago bazi bikugendamo. Ikimanuye Imana muri riteraniro nibikugendamo nabyo. Imana ishimwe. Hanyuma irababwira, iramubwira ngo ngaho urambuke inkoni, maze ngo ihoheshe umuyaga. Haleluya. Muvuge ngo ihoheshe umuyaga. Ariko reka nzambabaza, kuki umuyaga utahushye Mose atararambura inkoni? Itangazo ririmo rirambwira ngo nkubwire ngo Imana igiye gukora mukoranye. Turukuna ndebara, igiye gukora mukoranye iyo nawe. Kwizera kwawe kugiye gukorana n'Imana igitangaza gituriki. Isezerano ryawe ugiye kurihagarika imbere y'Imana, Imana isoza ibyo yavuze. Ikurinde gupfa ukenyutse. Kandi Imana iravuga sha. Iyo ivuze ivuga neza, abanyamwuka bakumva icyo Imana ivuze, abandi bakabivanga. Abonye inkuru iri kuri social media y'umupastori witwa Theo. Mwabibonye namwe? Witabye Imana azize accident. Bashyiraho n'akandi kantu k'umuntu wamuhanuriye avuga ngo visa. Mwabibonye nabyo? Ngo visa ya burundu, ngo uragiye uri indege vuba. Itavuga ati urangiye mu Amerika, ngiye mu Amerika. Cyangwa abantu niko babyise. Ariko sha yamusinyiraga visa yo kugenda. Icyo kikumenyesha yuko ukora uzi neza ko ejo cyangwa ejo ubundi wagenda, kandi ukagenda utabiteganyaga. Haleluya. Imana yacu rero tuyikorere vuba vuba. Vuga ngo amina ngo vuba vuba. Kuyizera ni none hani vuba vuba.
igitangaza Imana ntabwo iri kuranze kubungu, iravuga igakora, kandi kwizera kwawe kugiye gutuma Imana ikora vuba. Vuga ngo amina cyane. arangije arambura inkoni ngo amazi, umuyaga urahuha ucamo kabiri, ucamo kabiri, amazi amwe agomewe andatembye. Abanyagipata ngo bambukira ahantu humutse. Byo ni birebire cyane. Imana igiye gutuma, nibutse icyo Imana yambwiye ejo we, yo Mana ndagushimye, haleluya. Hari ibyo yatubwiye turi kizabonwa, hari n'ibyo yatubwiye turi mu rusengero. Imana ntabwo igibeshya, oya ntihinduka, ibyo yavuze byose bizaza. Hari ibyo yatubwiye mu kanwa k'abahanuzi, hari n'ibyo yatubwiye inyuze mu ijambo ryayo. Imana ntabwo igibeshya, oya ntihinduka, ibyo yavuze byose bizasohora. Amashyi menshi. Irambwira ngo tugiye gusohokera ahantu humutse. Ayiga mana we, yamwe nshuti zanjye mwe, abasangira ngendo, abo turi kumwe bagabo, tugiye gusohokera humutse, tugiye gutambuka dusohokeye ahumutse. Imbere yawe ntaho ukandagira hahari, ariko umwami yambwiye ngo tujye gusohokera ahumutse. Haguruka wakira iyo nzira Uwiteka aremye. Soriando tenema ino glory. Ugiye gusohokera ahumutse sha. Nta kugenda mu nzarwe n'inzaza n'ibyondo ugiye gusohokera ahumutse. Kandi nongere mbabwire nshuti yanjye, yemwe haleluya, reka mbabwire, iyi Imana ivuze neza kuri mugenzi wawe, ujye umenya ko nawe byakugezeho. Imana ibivuganye n'umushumba wawe, menya ngo amavuta aturutse hejuru agiye kongeraho nanjye. Vuga ngo amina cyane. Ikibi ni ukuba mu mavuta utayemera, mbega ukayorwa na bishop utamukunda, utanamwemera, uzapfa nabi imbere ye. Kandi umuturanyi naza avuye mu rwedensi yavuga ati ni kuri Imana numvise ageze gukorera gukunda Imana, numva zizere Imana ihita imukubita igitangaza, kandi imbete zitazaramushiramo, kuko yahageze ati giye rwose bishop Rugamba ndabukure cyane, yajegeraho kamari lift, kubera kunkunda gusa Imana ikamukubita igitangaza. Haleluya. Ngira mugenzi ngo jya wemera umushumba rero namukunde, buriya harimo inyungu nyinshi. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Bemera icyo Uwiteka avuganye na Mose, baratuza kandi baraceceka. Inzira iciyemo ntibavuga ati si ibintu bigenze gutya, ibi ni ibiki. Aravuga ati mwambuke tugende. Bahita bumvira Mose barambuka. Ngo bageze hakurya, irongera inyura muri komanda mukuru, bafite yongera urambure inkoni hejuru, ngo amazi asubizwamo imbaraga zayo. Ngo bose muvuge ngo bose. Imana twaje gusenga yavuze ngo ni Imana ishobora byose, ni Imana ibifite imibiri byose, ni Imana y'ikigaki. Irakwicira igini uyu munsi, irica igini. Gutabaza kwacu uyu munsi kurica abadayimoni kweshi. Nkorera mu kiganza cy'amugeze umunsi kwicira abadayimoni sha, kwicira abazimu, kwicira imbaraga mbi. Nabazanda gutabara nkwereka ibikomeye, iyo niyo telefone mu ijuru. Nabazanda gutabara nkwereka ibikomeye, iyo niyo telefone mu ijuru. Ubutabazi bw'uyu munsi ni telefone yumvikana mu ijuru uyu munsi wa none, kandi iramanuka ije kureba. Haleluya.
haleluya. Ni naryo jambo tugiye kurandurira, tugiye kurandagura ibitaratewe n'Imana, tugiye kurandaguza ibintu bitatewe n'Imana, tugiye derasine ni ukurandura kimejeje cyaraturutse ahantu kereke pari mu bazima babi. Tugiye kukiderasina, kukirandura na racine principale gashirayo, bivuga ngo nta byiringiro byo kuzongera gushibuka. Muvuga ngo kurandura. Imana se yabwiye ngo Yeremiya we ngushyire hejuru y'ibintu byose, kurandura, kubika, gusenya, gushwanyaguza, kumenagura, kuvunagura, ariko no gutera imbuto. Turashwanyaguza twarangiza tugashyiraho ikindi kintu. Muvuge ngo hari ikindi kintu kigiye gushyirwaho. Vera kuva 2:23 tuba cyo kuvayo. Muvuge ngo tugiye kuvayo. Ibice 23. Yego, tugiye kuri 25. Hashize iminsi myinshi umwami w'Egiputa aratanga, Abisirayeli banihishwa n'uburetwa, babakoresha barataka. Gutaka batakishwa n'uburetwa kurazamuka kugera ku Mana. Imana yumva umuniho wabo, yibuka isezerano ryayo yasezeranye na Aburahamu na Isaka na Yakobo. Imana ireba Abisirayeli, imenya uko bameze. Amen. Umva. Haleluya. Imana yumvise gutaka. Yumvise gutaka kw'Abisirayeli. Yararebye imenye ko bamenye ko bameze nkuko tubyumvise. Haleluya. Haleluya, haleluya. Reka tubirangirize rimwe Revera. Manuka kuri 7 hepfo. Ibice 3 umurongo wa 7. Uwiteka aramubwira ati, ni ukuri mbonye kubabara k'ubwoko bwanjye buri mu Egiputa, numvise gutaka batakishwa n'ababakoresha uburetwa, kuko nzi imibabaro yabo, kandi manuwe no kubakiza, mbakure mu maboko y'Abanyegiputa, mbakure muri icyo gihugu, mbajyane mu gihugu cyiza kigari cy'amata n'ubuki. Amen. Amen. Yesu nashimwe. Mbwira mugenzi ngo ibintu byose bifite aho biva naho bijya. Ako sarabyumvise ubwo. Mbwira ngo nawe ufite aho uri kuva, ufite naho uri kujya. Mumbwire ngo urugendo rwiza. Mumbwire ngo bon voyage. Mumbwire ngo safe journey. Nzambe na nzambe. Baragenda bose baragenda muri gakondo yabo, bavuye mu bubata, bavuye. Baragenda bose baragenda muri gakondo yabo, bavuye mu bubata. haleluya. Abasenga bose baragenda, abatabaza bose barakomeje, baragenda muri gakondo yabo, bavuye mu bubata, baragenda bavuye mu bubata. Mubwire ngo urugendo rwiza. Mana wayoboye Abisirayeli Nyanja itukura ukabageza i Kanani,
mana utuyobore, uyobora ababetesi mana utuyobore, dukomeje urugendo rwacu mana utuyobore, ibi twitambitse byose mana utuyobore, ndetse uzabirangiza mana utuyobore, mana yacu mana nziza mana utuyobore, ko wayoboye abisiraheli ukabambutsa na nyanja itukura ukabageza i Kanani, mana utuyobore. tera haleluya nyinshi. dusenga imana ifite amatwi yumva. uyu mugoroba gutaka kwacu kurumvikana amatwi y'uwiteka imana. dusenga ifite amaso ibona. ijisho ry'imana rirabona nta na hatoya waryihengeka iwe. Rirabona nta na hatoya waryihengeka. ijisho ry'imana rirabona nta na hatoya waryihengeka iwe. Ijisho ry'Imana rirabona nta na hatoya waryihengeka. ibikomeye arabibona, ibigaragara arabibona, n'ibitaboneka arabibona nta na hatoya byagihengeka iwe. Ijisho ry'Imana rirabona nta na hatoya waryihengeka. haleluya haleluya. mfite amaso irabona, mfite amatwi irumva, mfite amaboko irakora. bibiri ijambo ry'imana riratubwiye ngo numvise gutaka kw'abantakira babitewe n'amaboko y'uburetwa, bitewe n'igihugu kibi barimo, bitewe n'ubuzima bubi bicayemo. ndabyumvise nanjye ndibuka ko navuze ko ikiburo cyanjye ntazagiha undi. nibuka ko navuze ngo uzagera mu ihema ry'ibonaniro ntabwo azataha uko yaje. ntabwo tuzapfa nk'abataramenye imana. yeee haleluya. ntabwo tuzapfa nk'abatabashije kumenya ko mu ijuru hari imana dusenga igaseruka. mvugira ngo amina cyane. nibutse isezerano rya kera, none manuwe no kurikomeza kugira ngo nkureho ikizubizi. iki kintu cyose gihagaze imbere y'isezerano, ndagutangariza ko ikintu cyose gihagaze imbere yawe kitari mu mugambi w'imana kigiye kurangira none ahangaha. si uko bizahora kuba mutegereza abategereje imana. haleluya. dore ndi uwiteka imana, ndi imana irema. naremye umuntu umuha amatwi, nari nyafite. reka nkubwire, ntabwo watanga icyo utagira. bwira mugenzi ngo ntuzampe icyo utagira, ntuzahirwe unabeshya. ngo hari umukecuru wafashijwe, niba nabyumviye hano, niba ari iryayo. umukecuru arafashwa, avuga ati ubwirije neza nguhaye inka. aragenda amaze kwicara atayiwe, aragaruka ati inshuti yanjye, ati nibutse ko zashize. umva, imana ntabwo igira santima ngo itange ibyo itagira. bwira mugenzi, imana ntabwo igira santima. nta mayimosiyo igira ngo ihite ngo ishyuhe hanyuma ivuge ibyo idashoboye. yagutangarije intsinzi, nubyizera urayicaramo. mukangira guha umwanya uvuga ibyo ushoboye. ayiwe mana we, ako kantu niba we mwana mukumvise. mukangira guha umwanya uvuga ibyo ushoboye, uhuririza ibyo uzi. hari n'ibindi utazi, kandi ijambo narihishure nabwiwe ngo hari n'ibyo utamenye nabyo ije kurangiza. uvuge ngo amina cyane.
ejo bundi aho umuntu w'Imana arasenga yinjiye mu nganzo avuze ati akiri bone sign guide, ndakumva mwami, vuga ndumva. Iravuze ati mva sha uranejeje, nkubise indyarya iruhande rwawe, hari indyarya iri kuri ruhande, indyarya irya ibyawe, indyarya ikumvira ubusa, indyarya ikuvuga ikagutaranga, indyarya iza kukubwira ngo iragukunda itagukunda. Nkubise indyarya, Imana ikwicira indyarya, Imana yohera indyarya, Imana igutsindira indyarya, Imana yirukana indyarya ku buzima. Pa yasinime. ndimo ndavugana na ya Imana ikwicira indyarya, Imana ikurasira indyarya. ndavuga abadayimoni ikwicira abadayimoni b'indyarya, yohera abazima babi ibakure mu buzima bwawe. arivoni kipa Imana ishimwe, Imana ikuzanira umuntu w'umumaro ubabarana nawe, ukinjirana mu mutwaro w'ikibazo, mwataka mugatabaza hamwe, mwanezerwa ibikoze mukayishimana. Yirukana indyarya, sigutsindira indyarya. Tera haleluya disiwe. Kandi indyarya zivuga ubugambo bwinshi bwo kwishamangaza, ariko inshuti y'ukuri ivuga make igakora ibitendo byinshi. Inshuti nziza ivuga amagambo make, ariko umuntu uzajya uhora kuzanira amakuru we muvuga ngo ceceka dayimoni, muvuge ngo ceceka dayimoni. Izina rya harya twari tugeze. Yesu nashimwe cyane, Yesu nashimwe. Imana yumva umuniho, yumva gutaka no gutabaza. Imana ireba Abisiraheli, imenya uko bameze, maze iribuka. Irumva, irangije iranareba, ihita imenya icyo gukora. Muvuge ngo icyo gukora. Iravuga ati ni ukuri, ibivugwa ni ukuri, ni ukuri, mbonye kubabara k'ubwoko bwanjye. Abari bababaye haleluya, abari bimereye nabi haleluya, Imana yababonye, yamenye umubabaro wanyu. Mbonye kubabara k'ubwoko bwanjye, numvise gutaka batacishwa n'amaboko y'abatwaza igitugu, mbaraga zibahanamiye, batacishwa n'amaboko barimo. Haleluya. Uburyo Abisirayeli batatse ntago biri bivuga ngo ibitomore n'izido nido, ariko mu kwivuga k'Uwiteka Imana bitewe na ripoti yamaze kumugeraho, yaravuze ngo mbonye, numvise, manuwe. Muvuge ngo amina cyane. Mbonye kubabara kwabo, numvise gutaka batacishwa. Ntago Imana iri buhurure itazi urugamba ije kurwana n'ikije kurasa. Ku Mana yanjye, ubundi musekare askari kienyeji anapiga risasi tu hivyo hovyo, ariko umusirikare arasa isasu afite target, afite icyarasa. Muvuge ngo afite icyarasa. Uwiteka n'umurashi w'umuhanga, niyo arasharasa mu cyico. Reka nkubwire, ntago asigana rumenja y'idayimoni bavuga ngo yishe bya rutura, ngo ariko asigaje ubugendesha amaguru y'imbarata wapi. Muvuge ngo arabutsinsura burangiza, muvuge ngo arabirangiza se nyine, nta na kimwe ari busige. Abemeranyijwe nanjye haleluya.
manuwe no kubakiza. Inshinga verbe no conjugué. Akishinga no gukiza. Kubakiza ni igikorwa agiye gukora. Haleluya. Bwira mugenzi ngaje kugukiza. Mbwira umugenzi wawe mubwire ngo Uwiteka aravuze ngaje kugukiza. Mumbwire ngaje arahuruye aje kugutabara. Aje kugukura mu maboko. Aje no kugukura mu gihugu mazemo iminsi uri imbohe. Aje kurandaguza ikintu bita inzugi z'imiringa, gazirandaguze mu nkomanizo zazo. Aje gukuraho ahari hacinze hacingure. Muvuge ngo amina cyane. Tugiye gusenga neza mu masiba dushima. Nyuma yo gutaka ndaguha umunota buri muntu wese avuga ibyo ashoboye. Ibisigaye umwuka tunihire. Mwuka yaduhaye no mwuka utuniha iminihi itavugwa. N'udusengera neza by'ukuri isengesho rikagera ritareba ama emotion n'amasantima. Mana kereke karakantazi. Ukureke ko naje gusenga ndi kwa gatanu wo guhuruza wo gutabaza. Untabare uzi ukereke karakana. Oh yo. Wowe urimo urareba akantu kanyantege nke. Iyaba warutegereje Imana ikakwereka ibindi bikomeye utaruzi. Kajya kanshingaho kakangira Mana kereke. Oya. Tegereza Imana ikwereke ibindi niko yavuze bikomeye utabasha kumenya. Haleluya. Uretse ko nutwo tuntu tundi nyina to turaho twahorojorojo igiye kutwereka inzira imwe tukegera ku ruhande. Ugatambuka igikoma ngo mu mwana w'umwami. Vuga ngo amina cyane. Mumbwire ngo urahirwa wowe waje uyu munsi. Icyo Imana igiye gukora uzakibwira amahanga. Hari umugabo wagize atyagira ibibazo arakena noneho nyuma Imana iza kumwibuka iramuzahura. Arangije ahita agurana akamodoka ndetse keza. Arangije cya gihe cy'ubukene cya gihe cy'umubabaro inshuti zari zaramuvuyeho. Ubundi reka nkubwire impamvu vuga ye barankunda iyo uzakene hanyuma ukomeze uvuge ngo barankunda. Iyo ukize baraza wakena bakagenda. Niko abantu bameze. Ugasigara n'Imana yawe. Umugabo arakena amaze gukena yajya nyine kuri rivoye. Akajya sohoka nyine akagira kwisengera na Bibiliya bakajya mu bati do wabonye se. Gwararyamye mwana. Yagera no kumuza akajya akivugisha kuri telefone yego. Mbese ngamwereke ko ari busy. Abone yamucaho. Tugiye kunsaba Bibiliya. Akivugisha ryo kandi ntawe uri ku telefone. Okay. Ya gahunda. Okay. Izi telefone nazo. Nk'igihe tugera cyo kujya gutura ugahita ubona umwanya wo gusubiza message bakajya ngo muratura kuri momo. Naho urimo avuga ngo ndaje ndabona batinze gatoya. Ndaje nibabe babishyushye. Ayibambe. Umugabo bukeye Imana iramwibuka. Sha wibuke n'Imana sha. Imana iramwibuka imugirira neza. Imugiriye neza. Haleluya. Uravuga ati igihe agendeye n'igitsi kirahagije. Ikintu cyambere ndi burengere n'ubuzima bwanjye. Agura akamodoka keza. Warangije icyo kintu Imana imukoreye. Aravuga ati ariko ubukoko bazabwirwa n'iki Imana yangiriye neza. Aratangira afata telefone. Allo Gerard. Allo. Mwiriweho. We rero ne abashaka kunyakikira. Rwose iminsi myinshi nari ngukumbuye cyane. Ese waboneka nka nimugoroba nkugurira agafanta gakonje ukanyagwa ko nari ngukumbuye. Nivugiye agafanta ariko uriya we yavuze ibindi. Akati yamaye. Provire rwavyotse. Okay. Mbese ndi Rugamba. Yo, sinari nakumenye. Nahugo bingwa arashaka kubereka ko Imana yamuzuye. Imana igukorera ikintu uhamagare uwagukwepaga. Vuga ngo amina cyane. Umujyana ahantu ujye kumwereka yuko Imana yakugiriye neza.
burya hari ukwirata gutagatifu. Mu buryo ngo Imana duhe kwirata gutagatifu. Nose ndi buguhamagare nkakugurira agacupa havuga nti Imana yangiriye neza, dusenga Imana yumva, dusenga Imana ikora. Ubu rwose Imana yangiriye neza, yampaye n'akamodoka, dore iriya modoka buriya nshatse n'amashanyarazi, ubundi na essence gakora, buriya nyene niza hybride, buri zo zigezweho. Ubu rero Imana yanjye ukwirata gutagatifu. Imana iguhe kwirata gutagatifu. Kandi ntago mubyakiriye. Uzabarangire naho ukora, timuzaze mbahe service, bamenye ko Imana yaguhaye akazi. Ikibazo abarokore sinabivuga batavaho abazima babi bakandwa. Reka nkubwire, Uwimana yatahirije imuhambirira bose bareba bagatangira kubazanya. Mbese Imana yuriye ibahe, mbese uriya yasengeye he, mbese buriya ajya asenga te. Agati kateretswe n'Imana ntigahungabana. Ngo amasezerano yanjye ngo barayahambiriye, ngo amasezerano yanjye Imana yanjye ngo barayajyanye, ngo bayazirika ngo ku cyatsi, ngo bayarenzaho amabuye. Reka nkubwire, Imana icyo yavuze izagikora. Ni Imana ifite imibiri byose. Umuntu uzakurenga amasezerano ye ngo barayagiye barayicarira, uzavuga ati toka dayimoni imbere yangu, toka. Imana, ijambo ry'Imana ninde waryicarira? Ninde wahagarika ibyo Imana yatanze? Vuga ngo igihe cyanjye ntikiragera, kiraje kigere mbereke ko dusenga Imana ikora. Vuga ngo amina cyane. Aramuhagarara baricara basangira agacupa, ahita amwereka ko Imana yamuzuye. Uwajyana inkuru abibwira undi, undi abibwira undi, undi abibwira undi. Bucya umudugudu wabimenye ko kwa kanaka Uwiteka yazamuye ibendera. Uzi ko hari ikintu Imana igiye gukora? Ndabuhanura nkuko nabaha. Uzi ko hari ikintu Imana igiye gukora kigatuma no mu mudugudu bakumenya? Ibikora cyangwa ibyihorere? Irakora mukoranye. Ndabona hari abantu batavuga babaye baseriyeze n'abaseriye. Aha ngaha twese twarabongotse ono de Jésus. Twabongotse mu buryo bw'umwuka. Iravuga tukumva. Iyo ivuze tunashangiriya. Haleluya. Turakira. Turarisivinga kabisa. Nta kiduca. Hari kiduca hora. Niyo mpamvu tuzaba bimbere apana binyuma. Tuzagenda mu bimbere imbere muri ako kanya we. Tuzagenda mu bimbere imbere. Uretse gato tugiye gusenga. Sigaje iminota mikeya. Haleluya. Reka tugaruke. Mbonye kubabara. Numvise gutaka. Manuwe no kubakiza. Kandi uburyo ngiye kubakiza ndabikora mbihereye imuzingo. Ndabanza mvuna amaboko. Mvuna amaboko yarabafasha. Haleluya. Mvuna amaboko yarabafasha. Iyavune. Rero abanyarwanda barahahamutse. Uvuga ibintu ngo Mana yanjye we, ngibyo ibintu buze. Twarahahamutse twese kandi bitari icyaha bakakigira icyaha. Igiye kuvuna amaboko yaragufashe akubuza kwinjira muri destination, kwinjira muri gakondo yawe, kwinjira mwishimwe Imana yagennye kera. Niyo mpamvu yabakunkumuye, kabakunkumurira mu nyanja kabamira. Byaremwe byose biri mu kiganza cye. Bwira mugenzi ngo nibikomeye igiye kubihindura ibyoroshye mu maso yawe. Tabaza neza ikwereka imbaraga zayo sha. Aho utekereza ntago ari higarukira, naho utazi naho igerayo. Hari n'abakuvuga udahari nabirabagendereye. Hari abaguhaye iminsi igiye kubera ko ari umwami nyiribihe.
wararize bihagije ugera naho kwira, ariko Imana iravuze ngo humura. Ntawakwiringiye Imana ngo imuhemukire, ayikorerwa kurwisa. Yesu arabirimbye urabyumvise? Ahubwo ibyo uririmbye urabyumvise? Mbakure mu maboko y'abanyegiputa, mbakure mu gihugu cy'abagome, mbajyane mu gihugu cy'amata n'ubuki. Niyo mpamvu nkuru nyamukuru y'ubutabazi bw'Imana uyu mugoroba. Vuga ngo amina cyane. Ije kuvunagura amaboko y'ibyari bigufashe, byakugeza imbata. Ibintu amaboko yose, yaba amaboko y'abantu, yaba amaboko y'abadayimoni, yaba amaboko imbaraga z'imitongero bagutongereye, zaba ari amaboko y'abarozi ndetse n'abazima babi, Uwiteka aje kugutabara. Tukiraha, ndashaka gusengera umuntu wese uzi neza ko hari amaboko nawe azi yamufashe, akamubuza kwinyagambura, akamubuza gufanikiwa, akamubuza kwakira umugisha, akamubuza kwinjira mu munezero w'ubuzima bwe bwiza. Hari amaboko y'abazimu n'abadayimoni, hari amaboko y'abazima babi, hari amaboko, hari imbaraga z'uburetwa ziri ku buzima bwe. Nahaguruke muri aka kanya, haguruka. Imana ivunagura ayo maboko. Kandi muvuge ngo nonaha, muvuge ngo nonaha tugiye gusengana nawe. Ugiye kuvuga, Imana ishimwe. Burya reka nkubwire, hari n'ahantu utazi, hari n'ibintu utazi, hari n'ukuntu utazi, hari uburyo utazi wafashwemo, ukabona bidakunda, ukagira ngo iteka ryose ugasanga ibintu byapfuye, inyoni zapfuye ziza kugwa iwawe n'irimbi ry'inyoni. Imbeba zapfuye kandi zigaragara ko zitafashwe n'umutego, utekereza ko iwawe n'irimbi ry'imbeba. Hari imbaraga, hari amaboko akurwanya mu buryo utazi. Uyu munsi muvuge ngo aka kanya akaruta kandi kagiye kukamira mu izina rya Yesu. Mutekereza ko Imana itareba? Amaboko, hari abantu bagenda, uzi ko abantu babi bagenda mu byaremwe. Koko isazi zigeze igihe cyo gutera amagi, ziza ziri mu burumbuke zose, zizi iwawe kubera iki? Wamara akanya, reka twe dufite ibarabe, ufite ibikurwanya. Imana iravuga ngo ahubwo ndagira ngo nkwereke, hari ibindi bintu utazi wowe. Vuga ngo amina cyane. Kandi ibyo nabyo nje kubirangiza, wangiriyeho umugisha. Imana ishimwe. Tugiye gusenga. Rambura amaboko yawe, uzamura ijwi ryawe, ugira icyo uvuga. Mana Data, mu izina rya Yesu, uri Imana. Zamura ijwi cyane. Mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo Munyanazareti,
mu izina rya Yesu rifite ubutware, mu izina rya Yesu rifite ubushobozi. Ndamenagura imbaraga zose, ndaboha amaboko yatwaje uburetwa, yakoreshejwe iby'uburetwa, ubwoko bw'abahungu n'abakobwa bawe. Izi mbaraga aya maboko y'umubi ndayakubita. Rekura ubwoko bw'Imana bugukorere mwungeri mwiza. Rekura ubwoko bw'Imana Satani. Imbaraga mbi zose, amaboko yose y'imitongero, imbaraga z'imitongero, imbaraga z'imivumo, katika jina turahindura umuvumo, turahindura umugisha. Kagana amakuba turahindura ibyishimo n'umunezero. Gusuza umutima no guhekenya amenyo turabihindura ibitwenge by'urumenesha. Katika jina la Yesu. Rekura turohera imbaraga zose z'abazimu n'abadayimoni. Turamenagura ubutware bwose bwa Satani. Reka babe free, reka babahoke, kandi kuva uyu munsi wa none bimenyekana kuri Imana bikoze. Tugukomeye amashyi, tugukuriye ubwatsi uko ubikoze mu izina rya Kristo Umwami wacu, amen. Mwicare. Ndabwira uri hafi n'uri kure ubasha kwizerera ijambo. Imana ishimwe cyane. Manuwe no kubakiza, mbakure mu maboko. Haleluya, haleluya. Mbakure mu gihugu cy'abagome mu izina rya Yesu. Haleluya. Mu gihugu cy'umubabaro. Reka mbabwire. Haleluya, haleluya, haleluya. Mbwirira mugenzi wanjye akazi karahari, kabonetse. Mugwita akazi kabonetse. Mbwira akazi kabonetse. Kandi uzaha akazi kabonetse mu bihugu byose byo ku isi. Mvuze ikintu gikomeye cyane. Bwira mugenzi ngo uzinanirwa ariko ko karahari. Mu Rwanda rwacu nta kazi gahari. Yewe karahari. Amajyepfo n'amajyaruguru karahari hakurya y'amazi magari. Karahari hirya no hino, hirya karahari uri indege, karahari uri bisi, karahari. Muvuge ngo karahari kabonetse. Mbambukije imipaka, ndabohereye hirya no hino, mugende muzana ubutunzi, mwubaka igihugu cyanyu. Imana itanze akazi, acira. Fire zone maye claire de fire. Mazi adatemba aranuka. Bwira munyango nyeganyega ese nyine. Nimuhaguruke dusenga Imana kubw'akazi, kubw'imirimo. Yavuze ngo nkumujyanye mu gihugu cy'amata n'ubuki, igihugu gifite ubuzima, igihugu gifite ibiryo, hari igihugu Imana iguteguriye, hari akazi Imana yaguteguriye, hari plan yateguye yo kuri baba data we. Yewe mwijuru hari minisita wahawe akazi ko kwihutira gutanga akazi mu bakozi b'Imana. Nimwakira akazi mu izina rya Yesu. Kandi ashinzwe n'abakozi. Bwira mugenzi ngo umpaye akazi kandi azambera byose. Azandinda n'indyanye, andinde no kwibagirwa yakampaye. Tera haleluya. Mana ndagushimye kugize neza utanze akazi. Urakoze urituye imbaraga mbi zose n'ubutware bwose. Utanze igihugu cyiza, igihugu cy'umutekano, igihugu cy'umudendezo, igihugu cy'ibyishimo, igihugu cy'ubuzima cy'amata n'ubuki. Igihugu cyacu cyiza amata n'ubuki. Ibihugu byose urabitugabije. Amata n'ubuki aradutegereje. Tanga ubuzima kugira akazi gakorwe. Tanga ubuzima kugira ngo imirimo n'ibitangaza ikoreke. Tanga ubuzima ku bahungu n'abakobwa mu izina rya Yesu. Zamura ijwi ryawe ushima Imana kwita kwiciye dayimoni, kwiciye igini ryakubuzaga kugira imibereho. Zamura ijwi ry'Uwiteka rivugire muri wowe. Niba ari ishimwe ushime, niba ari ukuboroga uboroge. Imana irakuremeye.
ndabaza ndagutabara nkwereke iraje ikwereke inzira utigeze umenya, kwerekeye imivuno utigeze umenya, igiye kukwereka uburyo wabigenza. abandi aho baci, haleluya. Satani wafashe ku maso, yaguciza umwijima ku maso, ntumenye uko bigenda nuko abandi babigenza. Imana igucira inzira, Imana igukoze ku maso, Imana ikugiriye neza. icyo abandi Imana yabakoreye nawe irakigukoreye, nawe bitabera ugize umugisha uyu mugoroba. hari icyo Imana ikoze ku buzima, hari icyo Imana ikoze ku mibereho. komera Imana amashyi menshi cyane, tera haleluya y'ubutsinzi. Imana ishimwe. umva, u Rwanda ni agahugu gato ni agahugu gato ariko gafite abantu banini. muvuge ngo abantu banini. Imana iravuze rero ngo Imana igushyize mu gihugu Kigali. muvuge ngo Kigali. ntabwo ari Kigali y'umujyi, kinini cyagutse. ubundi mu yandi magambo, Imana igukuye mu mfundanwa, Imana igukuye ahantu utahumekaga bitewe n'ubuzima. Imana igushyize ahantu hari amahoro, Imana igushyize ahantu hagari cyane, Imana igiye kuguha ahantu wisanzura. haleluya. Imana igushyize mu gihugu Kigali. akira mu izina rya Yesu Kristo, akira mu izina rya Yesu Kristo. Heba yawe irayaguye, mirimo yawe irayaguye, bikorwa byawe irabyaguye, abakunzi bawe irabaguye, imikorere yawe irayaguye. igushize mu gihugu Kigali. tera haleluya. wakira mukigera aho Imana yari yagambiye kubazana ngo ibabwire ko intsinzi yabonetse. muririmbyi yararimbye ngo Imana yacu si ngombwa ngo twikebagure, Imana yacu si ngombwa ngo tuvuze induru, ni inyagahunda. yego yayo ni yego, ni inyagahunda. oya yayo ni oya. muvuge ngo Imana yemeye rero, muvuge ngo yabyemeye. ubutabazi bwihuse yabyemeye. mu gihugu Kigali kirimo amata n'ubuki. umva reka nkubwire, buri muntu wese afite ikimuryohera. mbariza mugira ngo uryoherwa n'iki? mumbarize. hari uryoherwa n'amata ashyushye, hari uryoherwa n'icyayi kirimo isukari nyinshi nkanjye, vuga ngo amina cyane. haleluya. hari uryoherwa no kubwirwa neza. umva, ndahanura nk'uko nategetswe. Imana igushyize mu gihugu Kigali kandi kirimo amata n'ubuki. amatara aryoha, ubuki bukarusha, ibyo byose uko binganira bikuzaniye. ese wari uzi ko isi itararemwa Imana yakubonaga aha uyu mugoroba? ese wari uzi ko Imana irimo ikubwira ibi ariyo yakuraritse ikakuzana? ese wari uzi ko kuza kwawe hari umwana w'umuntu wabigizemo uruhare? muvuge ngo niyo. uw'Imana yahaye arawuvukana, akazarinda usazana. yo umugisha burya ntubyiganirwa. uri hano se abandi batapfiriye hano hirya? ibi uri kumva se ntabwo uri kubibwirwa n'umwana w'umuntu, urabwirwa n'imbaraga zizabisohoza ejo. abakubonye ejo bakwibazaho, bakibaza uko ibyawe bizarangira, ariko nusohoka ubabwira uti ejo muzaze murebe yarabishohoje. umugisha burya ntubyiganirwa. uyu munsi ngenda n'amaguru, ejo nzaba nitwaye mu modoka.
abansetse cyane nzabahari ifuti kuko ngewe ndi umwana w'Imana. Haleluya. Reka mbabwire ubundi genda umuhanuzi uhanura nka Mikaya. Ntago mpanura nkurikije ibiboneshwa n'amaso y'umubiri, mpanura nk'uko umwuka w'Imana yantegetse guhanura. Kandi iby'Imana irimo ivuga ibi ejo mu gitondo izabisohoza. Gusa ntimuzayibera ingumba, muzabyare, muheke, mutangaze, mudifize kugira neza kw'Imana. Bwira mugenzi ngo ntuzabiceceke. Ngo sinabivuga ngo abantu bangendaho, uzabivuge, uzakugendaho azakugwa inyuma. Ariko aya ni amagambo nayo kwizerwa. Aya magambo nayo iki? Nayo Uwiteka umwami nyiri. Sigaje umunota umwe. Umva reka nkubwire ikintu cyatuma utaryoherwa n'ubuzima. Itangazo ryavuye i Siyoni ririmo rirambwira ngo nkubwire ngo icyo cyakubuzaga kuryoherwa n'ubuzima yakiboneye igisubizo. Nushaka ndi wowe naba ntegura ituro ry'Imana. Mwami ndagushimiye ku mvugo yawe nziza. Imvugo ye iranezeza. Njya muri banga imvugo ye iranezeza. Burya mubivuga mutabizi ngira ngahari. Burya wayihimbye yari muri mu nganzo ifatika. Ni imvugo y'Imana iranezeza. Imana yatubwiye ngo izaduha urusengero runini kandi rwiza rufite hasi no hejuru. Tukiri hakurya hari ku Muhima kwa mpagaze. Tukareba aho bizaturuka tukahabura. Tururimo cyane tururimo. Revera uribuka badututse baduserereza. Ngo baravuga bazara karasanyera. Abantu n'ubu bariho kandi. Dawidi aravuga ngo utegura ameza mu maso y'abanzi. Muvuge ngo y'abagome. Utamire bakureba batarariye n'ukura araturyanye. Tuzabaryana ibiryoshe, tuzabafatana ibibyibushye. Muvuge ngo amina cyane. Oya uretse wowe kugira umwanzi n'ibihugu bigira abanzi. N'Imana ifite umwanzi. Urakene. Je nta banzi ngira. Ntawe nanjye niba utangira abantu bose barakwanga rero. Ibihugu bigira abanzi, n'Imana ifite umwanzi witwa Satani n'abadayimoni. Ngira mugenzo ngo Imana iteguye ameza mu maso y'abanzi bawe. Kandi reka nkubwire muri iri teraniro ikintu cy'umurorazi, ikintu cy'ubusharire, ikintu cy'uburibwe, ikintu cy'umubabaro, cyo kubabara, cy'uburwayi busobanutse n'ubudasobanutse, imbaraga zirangiza, imbaraga zikuraho, imbaraga zitabajwe zije kugira icyo zikora, zinjiyeyo, zagiye mu magufa, zagiye mu musokoro, zagiye mu maraso, zagiye mu matembabuzi, zagiye mu bwonko, zagiye. Reka mbabwire muri iri teraniro Imana ikije umuntu ibisazi. Yari atarasara neza, ariko muri plan ya Satani yari kuzaba umusazi unanira umuryango akananira Karayesi. Kandi ikimenyetso cy'ubusazi cyari kiri ku buzima bwe muri iri teraniro. Reka nkubwire naho utakwirirguza hano, itangazo rivuye i Siyoni, guperida connaissance, kuvuga ibiterekeranye, gushakira ikintu aho kitabikwa. Mana we, mbese ni nko bakubwira ngo genda uzanire ishati ukajya muri firigo, bakubwira ngo zana fanta ikonje muri firigo ukajya muri garderobe. Muvuge ngo izo mbaraga nazo Uwiteka yazirangije. Aha,
tayinegre muvuge ngo Uwiteka yatabaye, muvuge ngo intsinzi yabonetse. Abantu bari bafite amatake diabolique mwegere hano hafi yanjye, muze hano. Abari bafite amatake y'abadayimoni, atake diabolique, myuka mibi, bagiraga amatake y'imyuka mibi, muze hano, muze. Waba uryamye, waba ugenda, wabuze, mutambuke muze, mutambuke muze, mwihute mwihute mwihute. Nta mishinga mu bishirira sha. Urambura amaboko yanjye, muvuge ngo Mana yanjye, mu izina rya Yesu nakiriye ubuzima buzira umuze, unkijije abazimu n'abadayimoni. Akanwa kabi kamvuzeho karacecetse, kandi iteka ubivuze, ubitegetse, ubicecekesheje ni Umwami nyiribihe. Urakoze kubinkoreye mu izina rya Yesu. Komera Imana amashyi. Umva, reka mbabwire, hari ukuntu Imana itabara. Iyo habaye intambara hari ibihangirikira, hari ibintu bigiye kwangizwa ku bwanyu. Intambara igiye kurwanwa kandi irwana n'izi mbaraga zari zihanamiye ubuzima bwanyu, kuri tere y'imirwano hari ibigiye kuhasiga ubuzima kugira ngo Uwiteka abaronke muri bazima. Abakuye mu gihugu cy'umwijima, uriya we wasigayeyo ashobora kuba yatekereje avuga ko wenda hari nuba kuba ari hano ashobora kuba yumva ko yasaze. Wa wundi Imana yavuzeho yasigaye yicara ngo ari muri mwe bwese. Sigaje kuzambara ikintu kimwe ukacyambara hatariho, ibyawe bikamenyekana. Ariko ushatse waza hano ntagukoraho gusa, imbaraga z'umwijima zikagenda. Madame ngwino. Negera hano hafi. Mu izina rya Yesu Kristo, otava yasire tasine mene grera, ndohera imbaraga mbi zose, ndamenagura ndatwika. Rekura fiastromendina vine grace. Asante Baba, rokite ne vine grace, zanikete manditai, yakire mora, zantitene kia. Shayiko telemon vrene sign dry. Urakoze ko ugire neza ubugingo bwe, kandi umugariye mu cyanya cy'ubwatsi bubisi, kandi umushyizeho mu mucyo, umukwe mu isi y'umwijima, no gutwazwa igitugu n'imbaraga z'abazimu n'abadayimoni n'ubutware bwose bwa Satani, mu izina rya Yesu, amen. Mushakira utuzi hirya aho, ndabizi amazi ngo yarabuze ni ibibazo, ariko uyu mukobwa muyanshakire, muvuge ngo Umwami aramubohoye, mu izina rya Yesu. Nimwigendere mwebwe, Umwami yakoze ibikomeye. Imana iguhe umugisha. Ntibakuzana ayo mazi, musubize umwanya hari, umuha ayo mazi yawe nayasengera ataranagera na hano. Umwami yeza yahumanura kandi amwereze kumutunganyiriza kumugira neza. Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe. Haleluya. Nimuhaguruke tugende rero.
tujye mu gihugu cyiza. Muvuge ngo umwami ahinduriye aduhaye nationalite y'ubwoko budakorwaho, ubwoko bwaho umugisha n'Imana bufite ubuzima. Kandi mbabwira ikintu kimwe, nkivuge imikorere y'Imana yacu ni mu butware n'icyifuzo cy'umukuru n'itegeko. Iyo rero ntabwo ari icyifuzo, ahubwo yategetse, kandi yavuze ngo gutabaza kwawe kuhaba uyu mugoroba gusa. Muvuge ngo tutari ahandi, muvuge ngo tutari ahandi, turi mu mugoroba mwiza wo gutabaza. Impuruza yumvikanye mu ijuru. Komera Imana amashyi, ongera amashyi cyane. Tumaze iminsi dufite akantu k'agapoze k'amashimwe. Bwira mugenzi wawe ngo ugende ubyandike ku rupapuro. Ndashima Imana, nukuri Imana bari barushye nararuhutse. Warushyikize nuko Imana yabikoze ibikisi. Imana cyo ntago ari injajwa, niyo ivuze ibyivuze ibitangaje bigiye gukora kandi ikabikora. Amen. Hari n'umuntu wakize online, none ngo ntashobora kuza hanganga azaza mu rugo iwanjye, ngo ntabwo najya hariya ngo nzaza kwa bishop. Iravuze ngo ntukagira isoni, wowe ngo ntukagira isoni ryo gutangaza iby'Imana gukoreye. Yewe aro abazabivuga haleluya. Rero ndagira ngo uyu mwanya uzamura amaboko yawe, kandi uyazamura wumva ari ibendera ryo kunesha uzamuye. Uyu mugoroba ni umugoroba udasanzwe ku buzima bwawe. N'ikimenyetso nuko iri joro ukuri buze kurara binyuranye nuko waryamaga. N'ikimenyetso simusiga uko wabagaho mu buzima, uko waryamaga, uburyo wasinziraga cyangwa se birahindutse. Muvuge ngo birahindutse. Cyangwa ukagira ngo waraye ikuzimu, kavaye wapfuye wavunaguritse, waraye ahantu ugiye gusinzira neza neza, urote neza. Icyakubuzaga kuryama no gusinzira cyakuweho, intsinzi yabonetse. Dusenga Imana ivuga, dusenga Imana ikora, dusenga Imana yumva, ikahuruzwa igahurura. Numvise gutaka kw'abantakira, mbonye imibabaro yabo, manuwe no kubakiza. Mwana w'umuntu yakumvira ubusa, ndetse n'abakomeye bakumvira ubusa, ariko dufite Imana yacu h'umurengezi sha, kandi igira neza abakomeye n'aboroheje. Muvuge ngo amina cyane. Haleluya. Hari ibishoborwa n'abantu, hakaba n'ibidashoborwa nabo. Ibyananiye abahanga n'abanyabwenge rero, muvuge ngo ibyo birarangije. Tugiye gushima Imana dufatikanyije. Kandi umuntu wese waje muri uyu mugoroba, umuntu wese ukurikiye uyu mugoroba, azatambutse ishimwe rye. Hari umuntu muri iteraniro Satani agiye kuzamara abana mu nda, dayimoni igiye kuzamara abana mu nda, ntarabyara
ariko iteka ryose arota abyara. Nabwo ngo mubwire ngo uko kubyara ngo ni abadayimoni basahura imbuto zawe. Ngwino hano gukoreho, ngwino hano. Ntarabya ariko iteka ryose arota abyara. Ni abadayimoni bashaka kuzamara imbuto mu nda yawe. Ngwino. Murekazi nguyu. Nose ngo habyara umukobwa gusa. Nuri agira imbuto. Kandi Satani ni umugome. Aca mu nzira zitari zimwe. Kandi ivuganye namwe yabirangije. Mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Muzabyara abahungu n'abakobwa mu izina rya Yesu. Bari bagiye kuzashiramo. Muri abantu mubaje ko ari batatu. Ikimenyetso cy'uko Imana ivuganye nabo. Babiri bari basigayemo kuri umwe nibo bazavuka. Abandi Satani yarabasahuye. Ariko babiri. Kandi yatagira umugisha wo kugera aha, nabo babiri ntiyari kuzababona. Ariko Satani ni umugome, ni umwangizi, ariko Imana yacu nayo iratabara. Uburyo ngo iratabara. Imana ibaho umugisha amahoro, cyo dushima Imana dusoze. Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Murambura amaboko yanyu. Uruweruweruwera Imana nyiringabo, isi yose yuzuye icyubahiro. Uruweruwera isi yose yuzuye data namuri umukozi w'umuhanga, urabikora byose Imana nyir'ingabo. Isi yose yuzuye data cyubahiro cyawe. Umwami yimye ingoma. Umwami yimye ingoma. Umwami yimye ingoma. Uzi impamvu y'iri jambo? Ni ukuri kw'Imana yo mu ijuru yaduhamagaye. Ubwami bwa Satani bwaridutse. Kandi muri iri teraniro harimo ikimenyetso cy'ibyo mvuze. Abakaraza murabazi, ni abavuzi b'ingoma. Nuko unyumva neza? Nabonye abavuza ingoma barazivuza. Numva namubwiye ngo izi ngoma, izi ngoma ni iz'umwami wimye ingoma. Agiye kwima ingoma, tubibikoma ngoma, kuboneka kuza kwe mufitiye amatsiko, azatsembesha Satani. Kuboneka ko kuza Yesu w'i Nazareti agiye kwima ingoma. Haleluya. Muri iri terano muzi ko hari umuntu wajyaga n'izi ngoma, ngira ngo ashobora kuba ataranazibonye, ariko yararaga yumva ingoma. Ingoma nagire gutya, ingoma zivuzwa ingoma, kandi azumva nijoro mu nzozi ze. Nashyi ikiganza hejuru. Hari he? Umva reka nkubwire, sirabwiye ngo hagati muri harimo ikimenyetso. Ntakumenya mutumvye. Nabwe hari umuntu ajyaga arara yumva ingoma akabura ibyo ari byo, ariko n'insinzi ku buzima bwe
imana itanga intsinzi ku buzima bwawe. Ngwino hano, ngwino hano mama, ngwino hano, ngwino hano mama, ngwino. Ihute, ihute. Intsinzi yabonetse. Ingoma zavuzwaga ukabura ibyo ari byo. Nuko Uwiteka Imana kubohoye. Ubu uyu muntu mureba uyu yatanzweho kuba umugirwa w'abadayimoni. Uyu yatanzwe kuba umugirwa w'imbaraga z'umubi. Ariko Imana yaramurekaramye cyane. Yahoraga yumva ingoma. Ariko izo ngoma ni izigaragaza ubutsinzi ku buzima bwe. Mwabyumvise neza? Yesu nashimwe cyane. Muvuge ngo yatsindishirijwe. Iki ni ikimenyetso Imana yababwiraga. Kuva uyu munsi umubiri we ugiye gukora neza. Cya kabiri, numva mama, ikintu cyose mu buryo bwacyo bisubijwemo. Igihe cyo kurya urye, igihe cyo kunywa unywe, igihe cyo kujya kuri petit besoin ubyumva ujyeyo. Byari byarapfuye. Igihe cyo gusubiza icyo bakubajije kirageze ku buzima bwawe. Imana iragusobanuye. Kindi gikurikiyeho, kindi gikurikiyeho, amaboko yari yaragufashe arakurekuye. Sha sina rya Yesu. Hari abantu bazi uyu mama nawe urumuzi ameze ati uyu muntu amaboko yamufashe aramurekuye. Yari afite imbaraga z'abadayimoni zikomeye cyane, zamwahagije, zamuraragije, zari kumugusha ku gasi. Ngo no mu rugo hari umwana byafashe ngo byabumva n'abadayimoni umugirwa. Ariko muvuge ngo ingoma, ingoma Uwiteka yimye ingoma. Uwiteka yimye ingoma ku muryango w'uyu muntu. Yesu nashimwe cyane. Sada umwana uzagenda umusengere, umurambike ibiganza ngo haye ubwo butware, uzagenda uvuragure ubutware bw'umwijima. Mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Kandi Imana yahamagaye Bishop, nanjye yampaye ubwo butware, mvunaguye imbaraga z'umwijima. Uyu muryango ubaye delivré, umwami yimye ingoma. Amen. Uzagenda ubikora mujyana. Haleluya, haleluya. Rambura amaboko dushima Imana. Nawe wabasha gukurikira iteraniro kugira neza ko Imana kuje ku buzima bwawe. Kandi ijwi ryawe ryumvikanye mu ijuru nk'impuruza. Imana yatangaje. Intsinzi yabonetse, yamanuwe kumenya byose no kurangiza byose. Kandi nta na kimwe gisigaye. Mu buryo ngo nta na kimwe gisigaye. Kuko tuyigiriyeho umugisha. Mwama dukuye mu gihugu atujyanye mu kindi. Adukuye mu maboko y'ibyaturushaga. Kandi aradutsindishije bitangaje. Amashyi menshi ku Mana yacu. Mana data turagushimye, Mana data turaguhimbaje. Turakonezerewe cyane kuri mwizuru umwami uri umutwaro ugira neza bugacya bukira. Izina ryawe rishyirwe hejuru. Kuko kwa kwiza iyo kuramutse kuri mikomeye kandi itangaje. Kuni hano gutaka ubwoko bwawe kumvikanye mu ijuru. Ukoze byose, ushoboye byose, urangije byose. Kandi icyo ukoze iki kizatuma amahanga yose areba agatinya. Kavuga ngo ni ukuri hahirwa afite Imana yabo nk'umutabazi. Ibasha gukiza, ibasha gutunganya byose, ibasha kurangiza byose, ibasha kugira icyo ikora kandi ikagikomeza. Kandi Imana igira ikirema ikagishyiraho kikaboneka. Tugukomeye amashyi kubikoze neza, tugushimira mu izina rya Yesu umwami wacu. Amen. Imana ibahire ibahe umugisha. Kandi ndabona umuyobozi hari yambwiye ngo